Yes. Reka mbashimire cyane, reka twongere tunagaruke hano kuri No Max TV Today. Ni tekinoloji nk'ibisanzwe tubagezaho, ndetse ni byinshi tubigisha ku ikoranabuhanga cyangwa se tekinoloji, ndetse n'ubushakashatsi n'ibindi byinshi wifuza kumenya kuri tekinoloji. Uyu munsi ni nabyo tuje kuza turebera hamwe. Tugiye kuza rero tureba application y'igitangaza. Iyo tuvuze ngo application y'igitangaza cyangwa se amazing application, na application y'igitangaza ushobora gukoresha cyangwa se software y'igitangaza ya telefone yawe ushobora gukoresha ugakora ibintu bitandukanye. Ibyo wakora ni ibihe ushobora gukora. Yes, ushobora kumva indirimbo, ushobora kudownloadinga status kuri WhatsApp, nimba ari nk'indirimbo ya postingwe n'undi muntu, ya nimba ari status y'undi muntu ya postinze hose, cyangwa se ari amagambo ubona ya ari meza n'ibindi bintu yaba yashyize kuri status, ushobora kuba wabidownloadinga. Ushobora kuba nanone ikindi wareho file zose wakoresheje kuri WhatsApp, ushobora kurebaho n'ibindi byinshi cyane bitandukanye. Nibyo ugiye kuza tureba ibikubiye muri iyo application cyangwa se iyo software yo muri telefone. So kula subscribe niba utarayikora uyu munsi hano kuri No Max TV, kula subscribe ndetse ukande niyo nzogera yo ku ruhande, kugira ngo ni video nshya n'igisohoka hano kuri No Max TV ujye uba uwa mbere kubona iyo video cyangwa se kumenyeshwa ko video yasohotse, bityo ukomeze wige byinshi byinshi wakoresha muri tekinoloji, nkuko turi mu isi ya tekinoloji muri kino gihe. So ukande like kuri video, ikindi ukande share kugira ngo usangize inshuti zawe zibashe gukomeza kwiga byinshi hano kuri No Max TV. Ikindi ntiwagire kuduha comment aho hasi kugira ngo tugusubize ikibazo waba ufite, nimba ari igitekerezo cyangwa se n'izindi mbogamizi twarekire muri comment kugira ngo tukugire gute dukomeze kubana hano kuri No Max TV. Tudatinze rero kadutangire. So ni ibisanzwe ndaza urabizi software nyinshi ziba muri Play Store yacu cyangwa se App Store ya telefone yacu, niyo ngiye kuzamo rero dore ngiye hano. So ni App Store ya telefone yanjye ngo niyo ngiye gufungura, cyangwa se Play Store nawe niyo uraza kugira gute niyo uraza gufungura. So iyo application ni iyi, ushobora kuba uyitunze muri telefone yawe utazi uko ikora, ariko ushobora no kuba utayitunze aka kanya ushobora kuba wayimenya ukayikoresha bitagusabye kujya kugira gute wivuna ubika ibindi bintu byinshi. So uraza hano wandikemo muri search phonics. So ni hari phonics nyinshi, ariko hari phonics browser. So hari phonics browser wabonye ukuntu ndabyanditse, then ukande search. So mwibutsa ko application burya zigira abantu benshi bazikora, hari n'abaziza bakazipirata. Yes, agakora umuntu hanyine zina agakora application nzizi ikora neza, ariko agahita haza n'abandi bayipirata nyuma. Icyo mwibutsa no kujya ureba ngo ese iyo application yakozwe n'iyihe company cyangwa se ninde wayikoze. Iyi application yakozwe na company bita Vazonto Technology cyangwa se Vazonto Technology. Yes, hano uraza kugira gute uraza kureba ubundi installing ya application muri telefone yawe. So urana ngenda ifite igize gute iri installed muri telefone yawe cyangwa se nrayinstalling cyangwa se nkande update, kuko itari updated, ariko wowe uraza ukanda install ubashe kuinstallinga application muri telefone yawe maze ije muri telefone yawe. So reka turebe rero ikimara kujya muri telefone yacu, reka turebe uburyo tugiye kuyikoresha hano. So iyo application yitwa Phoenix Browser, ariko imaze kugera muri telefone ifite image isa gutya, uri kuyibona hangaha, ifite image isa uku nguku. Ni muri umuna w'iki? Ni muri umuna wa application twila Firefox. Yes, ifite forum ya Mozilla Firefox neza. Ni application rero, so rekanye kandiho. So nyibara kuyikandaho, uri kubona hano hari ibintu byinshi bitandukanye. Hari WhatsApp status, uri kubona izindi status. Hari WhatsApp file. Izi WhatsApp file ni dokima waba ufite kuri WhatsApp. Izi my videos ni video ufite hehe muri telefone yawe. My music ni indirimbo ufite hehe muri telefone yawe. Bivuze ngo ushobora kuwagira gute wazikina ho ukazikina muri application. Ikindi uri kubona ko hano ufite n'izindi mbuga zitandukanye nk'igihe job in Rwanda, ukagira irembo, ukagira inyarwanda, so ukagira igihe hano. Yes, ufite za Facebook, za YouTube, ukagira Instagram. So hari n'izindi site rero zitandukanye ifite iyi application. So reka wenda turi bano kuri WhatsApp status. Ninga na WhatsApp status uri kubona ko ako kanya uhita ubona status zitandukanye ahangaha,
ushobora kuba wa downloadinga status imwe. Urugero reka nkande kuri status yingiye. So iyi stati hano hasi kugira ngo downloading status nkoresheje application leta nkandi save. Ningandi save izo application cyangwa se iyi status na savings ndaza kuyisanga hehe? Ndaza kuyisanga mu pictures yanjye cyangwa se mafoto yanjye izaba saved urazisanga hano niba ntazo ariko izaba saved urazisanga hariya. Hari WhatsApp file. Yes, iyo tuvuze file itawumva ko ari document. Yes, document cyangwa se ya ibintu bijyanye n'ama document cyangwa se imyandiko reka makare naho you see image ntazo videos WhatsApp video ntazo WhatsApp document uri kubona ko kakanya document ngizi mfite hehe mfite kuri telefone yanjye ariko uzoherejwe kuri WhatsApp so hano hari download ni ibintu wa downloadinze nabyo nta bihari ariko biramutse bihari nabyo wagira gute wabibona my music okrana ko nizandi barakubwiraga hari roko music ushaka kufite kuri telefone yawe zisanzwe hari recent play cyangwa se izo wabashije kuplayinga mu gihe cyashize yes so leo gato hari izo bashije kuplayinga mu gihe cyashize ya ise hari ndetse n'iki n'indirimbo zigize gute hari nizindi ndirimbo ushobora kugiye gushyiraho as playlist yes as playlist nuko ngo muri hangana gato nuko nimaze ku update ngwana ko ise hindura features zimwe zitandukanye kuko iyo update se burya hari n'ubyishye byira gute byinshi bishobora guhinduka mo so hano rero nako hari zindi sites there are other sites hari zindi sites zitandukanye hano hari all site shaka kuzaga katara kuri all site nkareba n'izindi site zitandukanye de application aha witiwo gabit so iyo vuze all site ukumva ko n'izindi website ushobora gusura cyangwa se izindi mbuga cyangwa se izindi link zitandukanye ushobora gusura kugira ngo uzikoreshe wifashije application so iyi application rero ni ingenzi cyane kuri kugufasha kugira kuri izo mboga byoroshye cyangwa se kugira ku zindi social media zo byoroshye cyane haba yes izo mboga haba nibindi so urugero reka nganda no kuri all site so urugero uziko hari yes you know ko hari application cyangwa se hari yes hari izindi social media zitandukanye tujya tumva hari social media bita za Snapchat zina social media hari social media zitandukanye ushaka gusanga zikora ibintu bitandukanye yes hari za Vimeo hari n'izindi zitandukanye so izo zose urazisanga mahanga so reka dutegereze kugira ngo turebe iyo dukanze kuri all site ibintu dushaka kuba twabona hehe twabona hariya iki nakubusa nuko iyi application ni ingenzi ikadownloading iki YouTube Music ni ingenzi kandi iroroshye kudownloadinga YouTube Music so ni ingenzi kandi iroroshye kudownloadinga YouTube Music so wabonyeho all site noneho sas uri kubona ko all site zisa zigira gute zizaho akakanya uri kubona ko hari kuza site zitandukanye harimo za YouTube nazo uri kubona zirakaruka mu Instagram zikagaruka ndetse n'izindi site zisa zigira gute ziza ziyongeraho muzo twari twabonye hariya iyi application rero na application y'ingenzi ushaka kuba wakoresha ukakora ibintu bitandukanye ukaba wabasha kukororeza ndetse itagutwaye space cyangwa se umwanya munini muri telefone yawe cyangwa se bitagusabye kujya kwirwa ugorwa n'ibindi byinshi cyane muri byo butandukanye gukora ibindi bintu iyi application yagufasha kugira gute yagufasha kubikora neza so niba hari ikibazo kuri video twandikira hasi muri comment cyangwa se icyifuzo cyangwa se inyunganizi twandikira hasi muri comment kugira ngo tubashe kugufasha ikindi niba utarakora subscribe kora subscribe ukanda n'iyonzugera ku ruhande kugira ngo ujye ukurikira video zitandukanye kuri Know Wax TV ukore like kuri video ikindi ukoreshe ya mukomeze mudukurikiye turabakunda cyane ciao ciao hano kuri No Max TV naha video z'ubuta. Bye.